Rero tubasoze mwese abantu bakunda kudukurikirana mu biganiro byacu. Turi mu igerageza rijyananye no kubakorera ibiganiro bya YouTube ni Back to the Bible, mukunze gukurikirana mu biganiro by'ivugabutumwa ku magrupe ya WhatsApp. Mu bihugu bitandukanye za Denmark, Sweden, Norvège, Canada, Amerika, Afrika, Australia. Tubizeza yuko nk'uko twakomeje kubagezaho ubutumwa bwiza kandi twashimye inkunga yanyu kuko babishobojwe n'umwami kuyitanga kugira ngo twabamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bw'ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu tubashishijwe noneho kuba turi gukora ese yo kureba yuko amashusho azabasha kuboneka kugira ngo mubashe kujya mukurikirana ibiganiro byanyu muri mu mago yanyu mwicaye, ubashe kumedita ibyanditswe, mufite bibiliya, mufite agenda, mufite amakaramu, mukurikirana ibyanditswe uko tugenda tubivuga, mwongera musubiramo, mugenzura kugira ngo tumenye ibihe turimo kandi tugire n'ubwenge bwo kugira ngo tubashe gusobanukirwa ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu Kristo. Kuko murabizi neza yuko ubutumwa bwigishijwe ukutariko bwavuzwe ukutariko, nubwo abantu bamwe bashima amadini yuko yabagiriye akamaro, ni birashoboka kuko ariko babyumva, ariko mu by'ukuri ukurikije ibyanditswe siko bimeze bitewe nuko ubutumwa bw'umwimerere bwo mu gihe cy'itorero rya mbere rya Yesu Kristo, uko dusoma amabaruwa ya ba Pawulo uko yagiye abuvuga, tugasoma imyifatire y'itorero rya mbere ndetse n'imyifatire y'abo bakozi b'Imana bakoreye Imana bamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nk'abatangabuhamya bw'ibyo biboneye n'imyifatire yabo n'ingeso zabo n'ubuzima bari babayemo, uhita ubona hari itandukaniro rinini natwe ab'iki gihe mu myifatire yacu no mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kuko usanga twe turi mu bihe by'agakiza kari modere cyangwa se kajyananye n'irari ry'isi kavangiwe cyane, ndetse nibyo twita ubutumwa atari bwo butumwa, ahubwo ari uburozi burushaho kwangiza umuntu kumushyira kure y'Imana kuko bumuhindura ubwenge bwe, ntabashe guhishukirwa Kristo, hakazaho inyegamo n'igitwikirizo bituma atabasha kumenya Kristo by'ukuri, kandi Kristo nta nubwo ari kure yacu, Kristo ari hafi yacu. Ariko kugira ngo umuntu amuhishurirwe mu bwenge bw'amutunge nk'umwami n'umukiza we, bikaba ikibazo bitewe n'imyigishirize mibi yabanjirije hafi imyaka 2000 irashize. Izo nyigisho zaramaze gushyira abantu mu matsinda y'amadini, abantu baba bayoboke babandi babagira ibigirwamana. Bimwe Pawulo yavuga mu gitabo cya Bikorinto agira ati, bamwe bagize ngo ni aba Kefa, abandi ni aba Pawulo, abandi ni aba Apolo, ariko barabihakana ko ntaba afite ndetse na Apolo ntabe yari afite, nubwo Apolo yari umwigisha cyangwa se Petero, bose yabaganishaga kuyoboka Kristo, babe aba Kristo, batunge Kristo. So uno munsi siko bimeze, amadini buri dini n'abayoboke baryo, buri pasteri n'abayoboke biwe, buri muhanuzi n'abayoboke biwe, witwa umuhanuzi, buri muapotre ngo n'abayoboke biwe, yana abantu bari mu dutsiko n'udutsinda, ntabwo abantu baramenya kuba aba Kristo by'ukuri. Nubwo rero abantu baterekwa mu buryo bw'amadini bagashyirwa ahantu bakababwira bati hano hari Imana, hano hari ubwiza bw'Imana, hano mwarabatijwe mwa, yani umutego ni ukubatizwa ugahita uba mambure w'iryo dini ukavuga uti uyu niwe pasteri wanjye niwe wambatije. Ni pasteri wawe ni koko, ariko ntabwo Kristo ari pasteri wawe, kuko n'umuntu wakubatije ntabwo ari Kristo wakubatije, kuko umubatizo wa Kristo n'umubatizo w'abantu ntaho bihuriye. Umubatizo w'abantu uguhindura kuba imbata y'umuntu, cyangwa se umubatizo w'idini uguhindura kuba imbata y'idini, ariko umubatizo wa Kristo uguhindura kuba imbata ya Kristo. Si ikibazo isi ya none rero ifite, ntabwo abantu babatijwe na Kristo, ahubwo abantu babatijwe n'abantu, bahita baba aba bantu, bayoboka abantu, bakurikira abantu, bituma abantu babajyana aho bashatse, bakabakoresha ibyo bashatse, bakarushaho noneho kuba kure ya Kristo. Rero igihe turimo nicyo gushakisha umubatizo wa Kristo kugira ngo abe ariwo uguturamo niwe utanga agakiza. Naho iyi mibatiza abantu twahawe n'amadini cyangwa se natwe duha abandi tukababatiza, uretse kubahindura imbata z'abandi bakaba imbata zacu twebwe abayoboke cyangwa abapastore, ariko nta bugingo bitanga. Rero ni byiza kubatizwa na Kristo kugira ngo biguheshe ubugingo buhoraho.
Umwami Yesu Kristo arabagirira umugisha. Ibiganiro bigiye gutangira, tuzakomeza tubakorera ibindi biganiro mavolume akurikirana ari mu buryo bw'amashusho video. Ibi biganiro murabizi mubitegurirwa na Back to the Bible ya kuri ya telefone nyine dukunze gukoresha, guteranya 31 648 11 5 49. Mubigezwa na mwene data Laurent Bahati mu gihugu cy'Ubuhorande. Turi kumwe rero tubashimira yuko mwabashije kubana natwe mu buri gikorwa cyo kugira ngo dutangize uyu murongo w'itumanaho cyangwa se w'amashusho wa video YouTube. Mwami Yesu Kristo abane namwe, ubwo ibindi tuzakomeza tubane. Kristo abagirire neza.